bwa gatatu utarahamutse udakorera kuri ndumva nshaka ahubwo uzi no kurenga inzitizi kubuza kuba umuntu ukanga ukaba umuntu ariko se nta byonyi bishobora kuba bigenda bitumaramo ubuntu bikaduhahamura bikatumaramo ubuntu tukajonjoguka tukongera tugahinduka ibintu gusa yeee urakoze cyane ku rwose kumva iki kibazo buriya icyonyi cya mbere cy'ubuntu n'uyu munaniro usanzwe nakoze ndananiwe uzarebe iyo uviye ku kazi unaniwe abana bagusanga ntabwo wumva ufite urugwiro ntabwo wumva ufite urugwiro rwo kubakirana neza urabishana ukabishita kubera umunaniro icyonyi cya mbere ni umunaniro ariko urya ntukomeye kuko wo iyo uruhutse ugafungura neza ukaryama neza ubuntu ugarura ubuyanja ugarura ubuyanja iryo jambo ry'ikinyarwanda ni ryiza ugarura ubuyanja ubuntu bukagaruka icyonyi cya kabiri rero ni uyu munaniro bita umunaniro w'imirimo y'ubwenge kukwiga gusoma kugira gute uzarebe nko mu gihe cy'ibizami abanyeshuri ahenshi bava imyuna abandi bakagira ibintu byo kuruka kubera iki bakoze cyane ubuyanja buragenda barakayuka mbega barakayuka noneho niyo mpamvu iteka uzarebe mu bigo by'amashuri ibivuga gukina n'abanyeshuri ni pata n'urugi barabakinisha iyo yiga arakubana arakubana yajya gukina akikanya donke imikaya ye iyo yiga iri iragwirirana imikaya iragwirirana noneho yajya gukina akayaza babyita n'ubundi ngo ni ukuyaza akayaza noneho imikaya ikarambuka ubuyanja bugatembera neza umuntu akabumva uretse umunaniro se ibindi byonyine ibindi byonyine rero ni nk'intimba mbyita intimba mu gifaransa ubundi ni charge affective ibyo bintu rero byo birona biragatsindwa byona hafi 90% z'ubuntu bwacu ibyo rero ni nk'ibihe twavuga ubwoba icyo nita ubwoba ubwoba rero bwo bufata ku nyama yitwa impyiko noneho ikikanya yakwikanya ntirekure ubuyanja ni nayo mpamvu uzarebe iyo umuntu ubwoba bwamwije bavuga ngo umusatsi umuntu usohotseho ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko ubuyanja impyiko zoherezaga mu mutwe ntibukihagera noneho umuntu akumva nta mutwe agifite nigeze gusimbuka inzoka numva ikibuno kivuyeho kubera iki kubera ko ubuyanja butahagera urumva naho rero nk'umujinya tuvuge umujinya wona ku nyama y'umwijima n'agasaba k'imitwe akenshi baravuga ngo umuntu ugira umujinya ngo arware igifu kubera iki kuko igifu nicyo cya mbere navuga gikama ubuyanja burakama kigatangira kigasya ntibavuga uzareba umuntu akubuca amenyo kubera umujinya ni ugusya n'ubundi niko babyita naho ibi twita ingorane agahinda impagarara irarise byo biyona ku rwagashya kandi buryo urwagashya ni rwo rubungabunga imbambizi mu rwungano rw'imbambizi sisiteme militeri niyo mpamvu iteka uzarebe abantu akenshi bakunda kurwara iyo bafite ibintu ku inkeke ku mutima afite inkeke afite ibintu arimo yibaza agire gute noneho ubushobozi bw'umubiri bwo kubambira indwara bukagabanuka akarwara hakaba nanone rero ibyishimo ibyishimo byo nabyo ni icyoyo iyo bibaye byinshi cyane iyo bibaye byinshi ntabwo wumvise umuntu wapfuye ngo umukura yatsinze umutima ugahagarara agapfa kubera ibyishimo urundi rugero nkunda gutanga ni nk'iyo umuntu arabutswe umusheri we abahungu n'abakobwa bazi uko bigenda yumva nyine ikintu kimubagamiye araraba si byo kibyisi iyo nkurabutswe mpita ndabirana umutima ugahaba hehe rumva ikindi ni urukumbuzi iyo ubonye umuntu ukumbuye nanone hari ikibumba kikubagayuye ukaba wanarira ariko hari ikindi nibagiwe agahinda
agahinda buriya kona kubihaha noneho ibihaha kubera ko none bikorana n'uruhu mu buryo bwo guhumeka kandi uruhu rukarushinzwe kubungabunga ubushyuhe mu mubiri uzarimo afite agahinda buriya ngo arasuhirwa agira urumeza sibyo ako gahinda rero nako ubwo urumva k'ubuyanja bujya mu ruhu burabura niyo mpamvu uzareba ahantu henshi mu bigo by'impunzi abavanga mu byabo n'intambara bakunda kurwara ubuhiri kubera iki kubera agahinda kuko bari aho batari mu byabo abantu barwara abandi bapfa noneho bakapfuka mu bwabo kimwe n'uko abana benshi aricyo kibatera sida ibyo ndabyumvise ibyo ni ibyonnyi by'ubuhiri cyangwa niba ushaka kugarura ubuyanja burya umuti numva ngira ngo rero uriyane urabizi kundusha ikintu burya bita kwinanura kuyaza ntako bisa gutya na padiri yigeze kubivuga uburyo bwo kurwanya siteresi mu gitaramo yego ni ukubona nk'ikigabo abantu bose batinyaga kirahagurutse kibitakubwiye kikivuga kera ko ikintu cya mbere cyo kubungabunga ubuntu noneho ni ugutora inzira nshya yo kubungabunga ubuntu winanura aho kugira ngo ugwirirane noneho uko ugwirirane kandi niko umushiha wiyongera niko urugomo rukwiyongeramo sibyo rero nkakeka ko dukwiye gufata igihe cyo gutoza abantu kwinanura ibyo byo kwinanura binagendana no kumenya kurya no kumenya gucunga mbese ni kumenya gucunga ubuntu bwawe ni kubunga ari byo bita kubahiriza uburenganzira nshingano remezo kuko ikintu cya mbere umuntu ashinzwe ni ukubunga nyine ubwo buntu umaze kuvuga ubwo ni ukuvuga ko ikintu ashinzwe cya mbere ni ukumenya uko akoze n'uko akora ari mu mubiri we ari mu mutima we ari mu bwenge bwe ari no muri roho ye